Yasashimwe bene data turabasuhuje mu izina rya Yesu ku migabane yose y'isi turabasuhuje turabasuhuje muri Afurika turabasuhuje ku migabane yose y'iburayi turabasuhuje muri Aziya muri Canada muri Australia muri Amerika turabasuhuje mwese bene data mudukunda n'abandi mwese muteze amatwi cyangwa se mukurikiye kwizera Yesu TV turabasuhuje mu izina rya Yesu Imana ibahe imigisha amina tugiye kubana namwe umwanya mwiza w'ijambo ry'Imana tugiye kugira ibihe byiza hamwe namwe kuko Imana yacu yaje kugira ngo tuganirize ku ijambo ryayo ndagira ngo nsaba umukozi w'Imana baza asenga Imana Mwami Imana yacu turagushimye turagushimye kuko udukunda turagushimye kuko twitaho turagushimye Mwami kuko turinda turagushimira uyu mwanya mwiza udukijemo umwanya wo kuvuga ku ijambo ryawe uyu ni umwanya mwiza n'umwanya dukunda n'umwanya wo kubahwa kubera ko ijambo ryawe niko kuri ijambo ryawe nitabaza ry'ibirenge byacu ijambo ryawe mwami ni ibyo kurya by'ubugingo ijambo ryawe turarikunda kandi ni ukuri twiniga kugira ngo n'abandi barikunde uciye bugufi rero mbere yo kurivuga kugira ngo umwami ubanze utweze udutunganye utubabarire gukiranirwa kwacu amakosa yacu yose akurwaho n'amaraso yawe Yesu uturebe utwishimire utwereze uyu murimo kugira ngo turonkere mu mugisha urakoze rero kutubabariye mana turaguhamagaye muri igitaro ngo uzubane natwe abari kuvuga mana twebwe tukubere ibikoresho twebwe twemeye guca bugufi imbere yawe kugira ngo ushyirwe hejuru gukuri imana abari usobanura abantu bawe ijambo ryawe mwami ijambo ryawe ryaho ridukura naho ridushyitsa ijambo ryawe ryubake ubugingo bwacu ijambo ryawe riduteze intambwe ijambo ryawe riduhe kwiyungura ubwenge kubera ko mu ijambo ryawe niho tuvuma ubwenge urakoze rero ngaho ngwino usobanure ngwino uvuge mu mwami natwe dutega amatwi mwami wacu Yesu Kristo n'ukuri uri Imana ivuga bikemera uri Imana ikora bikagaragara niyo mpamvu ijambo ryawe ririgaragaza ijambo ryawe rikora imirimo n'ibitangaza ijambo ryawe rirarema reka iryaga kanya rero igira icyo rikora mu bugingo bwa benshi benshi bunguke kandi benshi baryishimire urakoze rero mana twebwe duciye bugufi ngo tube ibikoresho byawe wowe ushyirwe hejuru gukuri Imana byose tubisabye mu izina rya Yesu amen akoze cyane gusenga amen tugiye kwinjira mu ijambo ry'Imana ntabwo dusoma hano hanini cyane ariko tujye gusoma ahantu habiri mbere yo gusobanura kugira ngo twumve muri rusange ikimana ashaka kuvuga uyu mwanya hari ikimana ashaka kukubwira mwene data nanjye hari ikimana ashaka kumbwira kandi cy'ingirakamaro uyu munsi urahishiwe uyu munsi uyu mwanya ni umwanya w'imigisha kuri wowe nanjye kuko tugiye kunguka byinshi mu ijambo ry'Imana tugiye kunguka tugiye kumenya amabanga aba mu ijambo ry'Imana tugiye kumenya uko ibintu biba bimeze hari ikimana giye guhishura uyu mwanya uyu mwanya tugiye gusaba n'undi mukozi w'Imana kugira ngo usome aho wombi wateguye mbere y'uko dusobanura ijambo ry'Imana turasoma muri Yosuwa Yosuwa igice cya cumi turahera ku murongo wa cumi n'ibiri tugeze kuri cumi n'itanu reka tubasome mu izina rya Yesu umutwe w'amagambo haranditse ngo izuba rihagarara umunsi wose ntiryarenga umunsi Uwiteka yagabijeho Abisiraheli Abamori Yosuwa abwira Uwiteka imbere y'Abayisiraheli ati zuba hagarara kuri Gibeyoni nawe kwezi hagarara mu gikombe cyo kuri Ayaroni izuba rihera ko rirahagarara n'ukwezi kuguma aho kuri bigezaho ubwo bwoko bwamariye guhura inzigo ababisha babo mbese icyo nticyanditswe mu gitabo cya Yashari izuba riguma mu ijuru hagati ritinda kurenga rimara nk'umunsi wose kandi nta munsi wahwanye n'uwo mu yawubanjije cyangwa mu yawukurikiye ubwo Uwiteka yumvaga umuntu kuko Uwiteka ari we warwaniye Abayisiraheli Yosuwa ahera ko atabarukana n'Abayisiraheli bose mu ngerero z'igirugari
Amen. Amen. Aha kabiri turasoma muri Yesaya Yesaya 38 umurongo wa mbere kugeza ku murongo wa gatandatu reka tuhasome naho umutwe waho uranditse ngo Hezekiya yongererwa imyaka yo kubaho muri iyo minsi Hezekiya ararwara yenda gupfa bukeye umuhanuzi Yesaya mwene Amosi aramusanga aramubwira ati Uwiteka aravuze ngo tegura iminzu yawe kuko utazakira ahubwo ugiye gutanga nuko Hezekiya yerekera ivure atakambiye Uwiteka ati ndakwinginze Uwiteka uyu munsi wibuke ko najyaga ngendera mu by'ukuri imbere yawe n'umutima utunganye nkakora ibishimwa imbere yawe nuko Hezekiya ararira cyane maze ijambo ry'Uwiteka rigera kuri Yesaya riti subirayo ubwire Hezekiya uti Uwiteka Imana ya sokuruza Dawidi iravuze iti numvise gusenga kwawe mbona n'amarira yawe kubaho kwawe nzongeraho indi myaka 15 kandi nzagukizanya n'uyu murwa mbakize umwami wa Ashuri nzawurinda amena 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 oh Imana ishimwe cyane n'amagambo meza cyane n'amagambo atwereka yuko Imana itegeka igihe Imana itegeka iminsi Imana itegeka imyaka Imana ifite ubutware ku kintu cyose cyose Imana nta kitakuri ibishatse uyu mwanya dusome ahantu havuga kongerwa kw'igihe kongerwa kw'igihe kwabayeho mu gihe cya Yosua kongerwa kw'igihe kwabayeho ku gihe cya Hezekiya hombi igihe cyariyongereye bikozwe n'Uwiteka amina ku gihe cya Yosua hiyongereyeho umunsi ku gihe cya Hezekiya hiyongereyeho imyaka 15 ku gihe yagomba kumara ku isi Imana ifite igihe mu kiganza cyayo twebwe abantu ntabwo dutegeka igihe ni nayo mpamvu ujya kureba ugasanga hari ibintu byagusize ugasanga uri gucikanwa n'ibintu ugasigamwa n'amasaha ukamara n'amasaha yagusize cyangwa ukabona iminsi iri kwirukanka iri kugusiga cyangwa ukabona imyaka iri kwirukanka iri kugusiga kuko igihe ntugitegeka nange singitegeka ariko Imana itegeka igihe amina Imana itegeka igihe aha ngaha twasomewe mu gihe cya Yosua hari ikibazo cy'imirwano yari ikomeye hagati ya Isirayeli n'Abamori Abamori ni bamwe mu banzi ba Isirayeli noneho Yosua abona igihe abona umunsi uri kwira amasaha ari kugenda kandi urugamba rurimbanije ntabwo rikomeje bishyushye kandi Yosua yumvaga mu by'ukuri ikibazo cy'Abamori cyagombaga gukemuka ariko ikibazo kibigihe yego tugatubwira ikibazo cy'igihe sinzi ikibazo cy'igihe ufite ushobora kuba ugira akazi kenshi ukabona amasaha ari kwihuta kandi akazi kagihari ushobora kugira ibibazo bijyanye n'igihe mu buryo butandukanye bitewe n'ubuzima bwawe twese dukenera igihe mu buryo butandukanye bitewe n'ibyo turi gukora mu gihe yego turi mu gihe turi mu gihe nigeze kuvuga ko igihe nacyo ni ikiremwa ubundi bibiliya mu gitabo cya mbere cya bibiliya itangiriro igice cya mbere umurongo wa mbere tubona ko bavuga ngo mbere na mbere Imana yaremye ijuru n'isi igihe cyatangiye icyo gihe mbere ntabwo habagaho igihe nanone twabonye yuko nyuma y'ubwami bwa Kristo nyuma y'ubwami bwa Yesu bw'imyaka 1000 ku isi n'ubundi igihe kizaba gihagaze kuko tuzaba tugisubiye mu ijuru kubayo iteka ryose hamwe na Yesu ndavuga itorero rya Kristo ubwo
igihe kizaba kirangiye. Urumva ko igihe gifite igihe cyatangiriye, gifite n'igihe kizarangira. Eh, urumva ko turi mu gihe rero ngo turi muri sistemu y'igihe. Ariko hari igihe kizabaho. Hari igihe tuzabaho nyuma y'igihe. Eh, ntitwabayeho mbere y'igihe, ariko hari igihe tuzabaho nyuma y'igihe. Urumva turi mu gihe n'ima bimwe bidusiga ku gihe kiragenda. Ya. N'ubu turi kuvugana igihe kirimo kugenda. Yego. Nibwo tarakira Yesu mwakire kuko igihe kirimo kugenda. Yego. Ntabwo tuzi igihe impande zavugira no wabona ivuze cyangwa nejo ariko igihe kirimo kugenda. Nuko ahangana ku gihe cya Yosuwa, Yosuwa yakeneye igihe, yakeneye ko amasaha yakeneye ko akomeza kuba ku manywa. Yego. Kuko kurwana nijoro nyine urumva byari bigoye. Asaba ko Imana ihagarika izuba. Birakunda ndetse n'ukwezi. Birahagarara. Byose birahagarara kuri uwo munsi. Amina. Ukwezi n'izuba. Yosuwa ngo yabwiriye Uwiteka imbere y'Abisirayeli. Ategeka izuba, ategeka n'ukwezi. Birahagarara kugeza igihe yamariye kurwana iyi ntambara yose anayitsinze ayirangije. Yego. Yarakeneye igihe kugira ngo arangize umurimo ari gukora hariya. Uyu munsi Imana yakuntumyeho. Ntabwo nzi igihe cyawe uko kirimo gukoreshwa. Sinzi ibyo ukeneye mu gihe ni ibiki, ariko uyu munsi Imana yampaye ijambo rivuga kukongerwa kw'igihe kubera impamvu. Kongerwa kw'igihe, ubundi igihe nticyakubye kongerwa. Ubundi umunsi ugira amasaha 12, ubundi akavuga ngo 48 ubwo ariko amanywa n'ijoro. Ubundi ayo masaha ntiyongerwa. Ni amasaha azwi, n'amasaha twambaye biboneka yuko hari umubare w'amasaha, nta kandi bashyizeho kandi. Ayo masaha yageze nyine umunsi urahinduka. Yego. Bigakomeza gutyo kuzageza igihe Yesu azagarukira cyangwa se mugeze igihe kizarangira. Yego. Ariko uyu munsi kubera impamvu Yosuwa yari afite no kubera umukozi w'Imana kandi ahagaze mu nshingano, ngo ahagaze mu nshingano. Yego. Ndumva Imana nta kimugaya, Imana imushima, kandi Yosuwa ari mu gikorwa gisaba igihe. Imana isanga koko igihe uko kirimo kugenda mu buryo busanzwe kitari kwemera Yosuwa ko arangiza urugamba. Imana yumva gusenga kwa Yosuwa. Yosuwa ko yategetse izuba ariko we yagenje mu isengesho kuko ngo yabwiriye Uwiteka imbere y'Abisirayeli. Urumva ko buriya gusenga hari uburyo bwinshi wabikoramo, ushobora gupfukama, ushobora no kuvuga uhagaze, ushobora no gusengera mu mutima, ariko byose ni ugusenga n'amarangamutima yawe yaba gusenga, icyifuzo cyawe uti Mana simbashije kuvuga ariko nifuza ko byagenda. Ibyo byose ni isengesho, kandi ngo Uwiteka ngo yazamura amasengesho yacu ngo nk'umubavu uhumura neza imbere y'Uwiteka. Imana yumva ko Yosuwa akeneye igihe. Imana yumva ko hakeneye kongerwa igihe kugira ngo Yosuwa arangize inshingano arimo aho ngaho. Imana yongera igihe. Imana ihagarika izuba. Imana ihagarika ukwezi. Yosuwa abona umwanya wo kurwana no kurangiza ikibazo. Igihe cyariyongereye ku bwa Yosuwa. Aho ni hamwe. Ahandi twabonye uyu mwami Hezekiya. Hezekiya yari mu gihe nawe ariko noneho we si imirwano, ahubwo ubuzima bwe bwari bugiye hasigaye gatoya. Mbese ni nk'uko wavuga muri iki gihe kwa muganga kwa kundimo cyane mu bihugu nyine bifite tekinoloji ihambaye, ariko ndibwira ko yenda byageze n'ahandi henshi, hari ukuntu abaganga bashobora kurebera mu bipimo bakavuga ko umuntu umurwayi ashigaje amasaha angana gutya cyangwa se iminsi ingana gutya uwo muntu akaba apfuye. Ndetse akenshi hari igihe bavuga bati niba afite umuryango mubwire umuryango we ko hasigaye umunsi n'amasaha 5 n'iminota 30 kugira ngo umuntu aba apfuye, umurwayi aba apfuye. Noneho mubwire bene wabo, mubwire umuryango
baze kuko bamusezere kuko byarangiye dukwishije ibipimo byacu uyu muntu agomba gupfa hasigaye umunsi umwe n'amasaha yenda icumi indi minota cumi n'itanu ibintu nk'ibyo kuko babasha kwibona mu byuma kandi mu by'ukuri akenshi biba ari byo keretse babaye igitangaza gusa ariko ubundi biba ari byo uwo muntu agomba gutaha agomba gupfa iki gihe kigeze batangaje aha mu gihe cya Hezekiya ntabwo hari ibyuma bipima bigeze aho ngaho ahubwo Uwiteka niwe wamwipimiye we arabizi cyane Uwiteka ko niwe uzi igihe cya buri muntu ntanuwe akeneye ibyo byuma ntakeneye ibyuma bipima ngo hasigaye amasaha angahe hasigaye iminsi ingahe n'iminota oya Uwiteka azi igihe cyawe mwene data cyo kuba kuri iyi si nanjye azi icyanjye cyo kuba kuri iyi si Uwiteka azi igihe cyacu uko kingana noneho uyu munsi we habaye ikintu kidasanzwe Hezekiya amaze kubona yuko iminsi ye cyangwa se igihe cye kiri mu kumusiga Hezekiya amaze kubwirwa yuko iminsi igihe cyo kubayeho cye gisa nk'icyarangiye n'Imana yabimumenyesheje yagize emosiyo cyangwa se yagize yiyumvisemo nk'uko umuntu wese yabyiyumvamo kuko muri iyi si nubwo dufite ibiturushya byinshi muri iyi si harimo ibibazo bitandukanye harimo ibibazo byinshi cyane kandi bidakomeye ariko nta muntu wifuza gupfa uko byamera kose bavuga uti mva nubwo bimeze gutya ariko icyaba ngo iminsi y'icumi kuko nta muntu wifuza nta muntu unezerwa no kuba yasiga abana be nta muntu unezerwa no kuba yasiga uwo bashakanye nta muntu unezerwa no gusiga imishinga yo yarigeze agerageza kubaka ubuzima bwe n'ubw'umuryango we nta muntu unezerwa n'uko yabisiga umuntu wese yagiye gupfa cyangwa se aramenya ko agiye gupfa ahita atekereza ibyo asize ntekereza ko ikintu cya mbere umuntu atekerezaho icya mbere nyine birumvikana ni we kuko aho aba agiye ntaba ari bugaruke bitera umuntu ubwoba nubwo waba unakijijwe ariko uravuga uti nsize koko umuryango wanjye nsize koko niho utagiye kubona n'uburyohe bw'isi yenda nubwo itaryoshye kuko nsize wowe nsize ibintu byose nsize amazu yanjye wowe nsize noneho Hezekiya atekereje we yari n'umwami noneho yari n'umwami yaba ati ndapfuye ntakaje ubwami deja ndapfuye nanjye ubwanjye nsize umuryango ngo ahita agira mbese emosiyo iri hejuru cyane ahita yibuka ko yasenga Imana aravuga ati Mana ngo yarahindukiye areba ivure aravuga ati Mana ibuka imirimo nakoze nagukoreye ibuka bya bihe byiza twagiranye ibuka ukuntu naguhesheje icyubahiro avuga ibintu byinshi sinzi ibyo yenda we wavuga haraba kwibutsa Imana ati Mana ibuka rwa rusengero nubatse ibuka abantu nagwirije igihumbi hagakizwa abantu ijana ibuka ukuntu nzamuka imisozi njya kuvuga ubutumwa ibuka ukuntu ndara amajoro ntegura ijambo ryawe Mana ibuka imfubyi mfasha ibuka abapfakazi ibuka ukuntu ibuka amaturo ntanga ibuka ba bantu mfasha ibuka ukuntu nsura abarwayi ibuka imirimo myiza ibuka y'amafaranga nohereje muri iyi minsi ngo agure ibyuma ibyo gucuranga mu rusengero ibuka ya sheke nasinye kugira ngo bagure imifuka cumi n'itanu ya sima yo kubaka urusengero ibuka abantu nababariye barampemukiye ibuka imbuto neze mu bantu yenda batanankunda ibuka Mana ibuka ukuntu nkuvugira ibuka ukuntu mvuga izina rya Yesu igihe cyose Yesu ibuka ukuntu ngutaka ibuka ukuntu iyo mpagaze mbaza kuvuga iryo zina ibuka ukuntu abantu benshi bahindutse kuko navuze ubutumwa bwiza ibuka ukuntu nazengurutse ahantu hose mvuga izina ryawe Yesu Hezekiya akoreye ibyo bintu byose yakoreye Uwiteka
ibyo ashoboye kwibuka byose vuba vuba byose ariko bikubitaho ngaho ati Imana ati ibuka n'amarira menshi ndapfuye koko Imana ndapfuye koko koko Hezekiya koko n'ukuntu twabubanaga nijye koko nijye wemeye ko nakoresheje icyubahiro nakoresheje icyubahiro nuko avuga amagambo menshi meza avuga Uwiteka avuga Uwiteka avuga ibigwi bye avuga ukuntu yibutse Uwiteka avuga ati Mana ati ibuka ukuntu wibuka ukuntu najyaga ngendera mu by'ukuri imbere yawe n'umutima utunganye noneho ahubwo hajemo no gutungana ibuka ukuntu nagenderaga imbere yawe Mana n'umutima utunganye ngakora ibishimwa imbere yawe we after ubuhamya bukomeye bishimwa kuko abavuga amagambo ni bake Mana ibuka ukuntu ngendera imbere yawe n'umutima utunganye hari watinya kubivuga ibyo hari watinya kuvuga ati ibuka ukuntu nkora ibishimwa imbere yawe hari benshi bata yenda bavuga ibintu ariko ibingi bakabisimbuka ariko yarabivuze ubwo byari byo ubwo yabivuze byari byo nuko ngo asuka amarira aho ngaho imbere y'Uwiteka umaze ijambo ry'Uwiteka rigera kuri Yesaya riti subirayo ubwire Hezekiya uti Uwiteka Imana ya sogokuruza Dawidi iravuze iti numvise gusenga kwawe mbona n'amarira yawe kandi kubaho kwawe nzongeraho indi myaka 15 kandi nzagukizanya n'uyu murwa amina mbakize umwami wa Ashuri nzawurinda amina Yesu ashimwe amina amina Imana yumva amasengesho Imana igitwumva Imana igitwumva iyo ufite umutima aya magambo yavuze hano ngende nashingiraho mvuga nti Imana udushoboze kugira amagambo kugira ubuzima cyangwa se ubugingo bumeze nk'ubwa Hezekiya iki gihe kuko yavuze ko ngo agendere imbere y'Uwiteka mu by'ukuri n'umutima utunganye kandi avuga yuko ngo yakoraga ibishimwa imbere y'Imana imbere y'Uwiteka icyaduha ubuhamya ubuhamya bwaramukijije rwose butashyira Uwiteka kandi umwibutsa ko wagenderaga imbere ye umutunganira yego ubagenderaga imbere ye ukora ibishimwa gutaka kwawe kurumvikana cyane imbere y'Uwiteka gusenga bivuye mu mutima umutima uticira urubanza gusenga bivuye mu mutima Imana yishimiye bihindura amateka bihindura ibihe bihindura ibyemezo Uwiteka avuga ati iri sengesho rya Hezekiya ibyo avuze nibyo koko umutima uratunganye kandi akora ibishimwa nanjye kandi arantakiye ntabwo ari gushaka gupfa reka muhe indi myaka 15 amina hari abantu benshi ubu ngubu ndi kuvugana nawe sinzi aho uri uyu mwanya hari umuntu ushobora kuba arwaye cyane kandi kwa muganga bavuga bati nta bushobozi tugifite ahasigaye niba uri umukristo niba usenga Imana utangire wiyeze hanyuma usezere no ku muryango wawe no ku nshuti ushobora kuvugana n'umuntu babonye nk'uburwayi budakira bavuga ati twabubonye ubwo nta kundi ntacyo twakora kindi ushobora kuba turikuvugana n'umuntu uri kubara iminsi cyangwa se n'amasaha ngo abavuye mu mubiri icyakozwe iki gihe n'ubu cyakorwa iyi Mana ya Hezekiya niyo Mana turimo kuvuga uyu mwanya ni Imana ishobora kumva isengesho ryawe ugeze ku mudata wa nyuma ni Imana ishobora kumva amasengesho yawe ushigaje umunsi umwe ngo upfe ni Imana ishobora kumva amasengesho yawe hasigaye iminota 40 bikurikije ibyuma byo kwa muganga hakurikije ibipimo byo kwa muganga hari igihe bavuze cyo gupfa kwawe ariko uyu mwanya Imana ishobora guhagarika icyo gihe ntupfe bivuye mu isengesho gusenga bishobora kongera igihe cyawe mwene data gusenga bifite igisubizo ku gihe kuri Yosuwa Imana yongereye umunsi kuri Hezekiya
imana yongereye imyaka 15 ku buzima bwe binyuze buri gihe mu kubwira imana gusenga kubwira imana ukavuta imana byari bimeze gutya koko kuko abaganga bemeje ko bimeze gutya na gutya abaganga bemeje ko nshugaje iminsi abaganga bemeje ko nshugaje imyaka abaganga bemeje ko nshugaje iminota ibipimo rwose bigeze ahangaha cyangwa se nkurikije ibihe ndimo biramenyaga ko mu masaha yana yenda ibyihebe byafashe bishobora kunyica yenda byampaye isaha cyangwa amasaha 5 ariko mana nubwo ndi imbere y'ibyihebe byamfashe nshingiye ku isengesho ya Ezekiel yasenze nage nsabye ko wanyongereye imyaka yo kubaho kuko ntihabonetse igitangaza mu buryo bw'igitangaza imana ikagukiza urupfu imana ishobora kuri gukiza urupfu abantu bamwe na bamwe barimo kumvira ijambo imana ishobora kuri mu kwigizayo urupfu kuri wowe mwene data imana ishobora kuba iri kongera imyaka ku buzima bwawe imyaka ishobora kuba imana ishobora kuba hari ibyo iri gukora iri kongera kubaho kwawe kuri iyi si ntabwo tuzaguma ku isi ariko imana ishobora kongera igihe cyo kubaho kuri iyi si bitewe n'imirimo yenda ushobora no gukora nyuma yo kongererwa igihe byose bivuye mu gusenga gusenga bihindura amateka gusenga bihindura igihe gusenga byongera igihe cyo kubaho gusenga bishobora guhindura ibyemezo byo kwa muganga gusenga bishobora guhinyuza no gusenga bishobora gutuma ibipimo byo kwa muganga bita agaciro sibuza ngo bita agaciro kuko bigomba gukora nabyo ariko imana ishobora guteza agaciro ibyemezo byavuye mu bipimo byo kwa muganga binyuze mu isengesho imana yumve gusenga kwanyu mwene data imana yumve gusenga kwawe sinzi aho bigeze yenda usenga sinzi icyo uri gusenga icyo nicyo sinzi niba hari ibyemezo byafashwe yenda bitewe no kwa muganga uko babonye ibintu cyangwa se ibyo ari byose hari icyo imana ishobora gukora yishingiye kuri iri jambo ikongera igihe cyawe cyo kubaho ukeneye kongererwa imyaka yo kubaho senga ukeneye ko ibyemezo byo kwa muganga byafashwe imana yabihindura zero ikakongera igihe cyo kubaho senga ukeneye igihe kindi kiyongera ku gihe ufite cyo kubaho senga uyu mwanya imana yampaye ijambo sinzi aho ndi kubwira ari bande sinzi wowe unyumva mwene data niba atari ijambo ryawe ariko imana ivuze ko ishobora kongera igihe cyo kubaho cyawe nusenga senga imana yongera igihe imana iguha umugisha ijambo rirakomeye iri jambo rirakomeye kandi rirerekana imbaraga z'amasengesho amasengesho afite imbaraga zikomeye amasengesho atuma imana yigarura yivuguruza ni ikintu gikomeye ubundi kubera ko Ezekiya mu by'ukuri ni imana yari imutumyeho ko agomba gupfa urumva imana yari yayibonye nk'uko mwavuze ko ibipimo byayo byo ni iby'ukuri urumva ni imana yari yabibonye ko iminsi yari yaramugeneye yari irangiye iranabimumenyesha iramubwira ngo tegura ibyawe urage iminsi yawe irageze urumva yaragiwe n'ubuntu bwo kubibwirwa ariko arasenga imana yumva gusenga burya imana ikorwaho imana ifite umutima w'imbabazi kuko Ezekiya yarasenze yibutsa imana imirimo aho ndahakunda yibutsa imana imirimo kuko gusenga ni byiza aha Ezekiya yari agiye gupfa arasenga imana yumva gusenga kwe imwongeye iminsi yo kubaho hari ukuntu nawe wasenga mu bihe bitandukanye wenda wowe ntabwo ugiye gupfa ariko hari ikindi kintu wasengera imana ikagukorera igitangaza ushobora gusenga bari bagiye gusohora mu nzu bakubariye iminsi imana ikabihindura ushobora gusenga wari ugiye gufungwa uzira ubusa imana ikabihindura ushobora gusenga ni byinshi ariko ahangaha Ezekiya yasenze ahamanya n'imana mu mutima we ko yagendeye imbere yayo atunganye nta buryarya reka mbabwire bene data imana iratuzi ntabwo yari gusenga yishushanya cyangwa abeshya nawe azi neza ko hari ibidatunganye muri we ngo bifatike hari umuntu umwe wavuze ati iriya sengesho rya data aba twese bo mu ijoro ati ndarisenga ariko iyo ngeze hariya havuga ngo utubabarire ibyaha byacu nk'uko natwe tubabarira ababiducumuyeho ati hariyo mpageze ndaceceka
ati simpamvu cyo kaniki ati abantu ntarababarira nabanje kubiseka ariko ndavuga nti omwe nibe nawe kuba deja azi ko ari abantu tarababarira kandi akuva ko ari ikosa kandi akuva ko nagera kuri iryo sengesho aho hana sa nkuwasimbutse njye ubwo namubonye mu umuntu ahubwo atinyimana kubera ko abenshi iryo sengesho barivuga mu byukuri babeshya imana ngo mana utubabarira ibyaha byacu nkuko natwe tubabarira babidukuriye kandi mu byukuri nabo nabizi neza ko ari abantu turababarira ariko Hezekiya yaravuga ati urabizi imana unagendeye imbere yawe n'umutima ukiranuka imana ye bisanga nibyo reka ahangaha natekereje navuga nti burya hari ukuntu ushobora gusenga kandi mu byukuri imana yari ikavuga ati ariko nubwo ari kuntakira ariko nanjye hari aho yankabirije niko byumva ari ibintu namusabye ntiyabikora hari amasezerano twagiranye arayica mu by'ukuri hari ukuntu akora ibyo yishakiye hari ukuntu atagenewe gushakirwa kubera ko uyu mwami Hezekiya yakoze ibishimwa n'Uwiteka dusomye bibiliya tubona ko abami bagiye bayobora ubwoko bw'imana hari umwami wajyagaho agakora ibishimwa n'Uwiteka none akabona ujyaho agakora ibyangwa n'Uwiteka Hezekiya rero ari mu bami bakoze ibishimwa n'Uwiteka ari nabyo yibukije uwiteka asanga nibyo aravuga ati nguyu ari mu bami bakoze ibishimwa nanjye kuko kimara kujya ku bwami hari ibyo yakoze kandi nishimira ndetse yageze asenya ibicaniro bya Bayali arwanya ibyubatswe na satani byose agendera mu murongo wanjye urumva ahantu imana iravuga ati avuze ukuri yagendeye imbere yanjye n'umutima ukiranuka aho hantu harakomeye harakomeye kuko yavuze ibijyanye n'uko Imana ibona none rero amasengesho dusenga ujye usenga nurangiza ubwo ariko ibintu ndi gusaba Imana ngo inkorere njyewe imbonete kuko iyo dusenga isengesho ryo gusenga wibutsa Imana imirimo Imana iratabara hari byinshi twasengera muri ubu buzima ushobora kuba ufite ubukwe ukabusengera ndibuka rimwe nasengeye ubukwe twari dufite nanjye mbwira imana nti imana ibuka ko ndi umuntu ukunda amakwe no kuyashyigikira noneho nari niheranye n'imana nafashe igihe cyo gusengera ubukwe bw'umwana wacu nibutse imana amakwe nanjye nitanzemo aho nabereye mare umuntu umwe yaravuga ati imana yibuka aho wabereye mare n'iki byose noneho nacyo gihe nibutse imana ariko reka mubwira nabonye ukuboko kw'imana nabonye imana ikora ibitangaza mbura ubukwe bugenze neza ndavuga nti imana icyubahiro ni icyawe aho rero nahise mfata isomo ry'uko iyo twibukije imana imirimo tukibutsa imana ibikorwa byacu yarebe ugasanga nibyo kuko ntabwo wava ngo mana ukako nafashe abantu ukako nagize imana yari igasanga ni bande yafashije hari igasanga mu by'ukuri ntabwo igasanga hari abo wirengagiza ahubwo bari kugutakira igasanga hari abo wimye amatwi kandi bari kurira urumva imana izi byose aha rero Hezekiya yahuje n'uko imana imubona nimwongere imyaka 15 bene data imana ibahumugisha gusenga kandi uri mu kuri nta mutima ugucira urubanza iryo sengesho rigira ibyo rihindura rikora ku mutima w'imana igakora mu gihe cyayo ikaguha ibikwiriye imana ibaha umugisha bene data reka dusenge mwami imana turagushimye kuko utubwira ijambo ryiza utweretse imbaraga ziri mu gusenga kandi mu gusenga twizeye kandi mu gusenga dukiranuka kandi gusenga duhagaze mu kuri gusenga duhagaze mu nshingano Yosuwa yagutakiye ahagaze mu nshingano ari gukora ubushake bwawe uramwumva izuba rirahagarara n'ukwezi rugamba rurarangira kandi rurangira neza arurangizanye insinzi warakoze Imana Hezekiya mugaragu wawe aragutakira umubwiye ko igihe cye cyo kuva mu isi kigeze akwibutsa imirimo yakoze ko yagendeye imbere yawe atunganye urebye usanga nibyo mwongere imyaka 15 aha biratwigisha kugendera imbere yawe dutunganye biratwigisha gukora imirimo myiza kugira ngo nitugera mu kaga tukagera mu bibazo tuzagutakire tukubwire ngo mana ibuka ko twagendeye imbere yawe ibuka ibyo twakoze ndinginze kugira ngo twigishe gukora ibyiza
utwigisha gukora imirimo myiza waduteguriye mana kugira ngo tujye tuyikwibutsa tugeze mu mahina urakoze rero ndagushimira ijambo ryawe ryiza utubwiye reka rishore imizi mu mitima ya benshi reka rigira aho ridukura naho ridushyitsa twijye gukora neza kandi twijye gusenga kandi twijye gusenga twizeye urakoze Yesu icyubahiro gikomeze kuba icyawe byose tubisabye mu izina rya Yesu amen amen amina Yesu abahe imigisha bene data mu izina rya Yesu amen.